Turabaramukije bakunzi ba Life Cob, mukunze gukurikirana ibiganiro Life Cob channel igenda ibagezaho bitandukanye. Kuri uyu munsi turatangira uruhererekane rw'ibiganiro bijyanye n'amategeko agenga ibihombo by'amasosiyete ndetse n'ibihombo by'abantu ku giti cyabo, aho tuzarebera hamwe bigenda gute, ese amategeko abarengera gute, ese abakorana n'ibyo bigo cyangwa n'abo bantu bo barengerwa gute. Njyewe ugiye kuyobora kino kiganiro ni Maître Bonani Bonaventure. Muri iki kiganiro rero sindi njyenyine, ahubwo ndi kumwe n'umutumirwa wa Life Cob ari we Maître Yves Emmanuel Turatsinze, akaba ari umwarimu ndetse n'umushakashatsi muri kaminuza y'u Rwanda. Turatsinze, turabaramukije. Turabaramukije cyane Bonaventure. Mwatangira rero mutubwira ese ni ryari tuvuga ko umuntu cyangwa sosiyete yahombye, ese icyo gihombo cyaba kireba abacuruzi gusa? Ndagushimiye mbere na mbere ko dutumiye kugira ngo tuganire kuri iyi ngingo. Cyambere twavuga ku bijyanye n'igihombo cyangwa se icyo twita kujya mu gihombo. Tuvuga ko umuntu cyangwa se isosiyete yahombye dushingiye ku mpamvu ebyiri. Iya mbere, itegeko rivuga ko umuntu afatwa nk'uwahombye iyo afite imyenda igejeje igihe cyo kwishyurwa ariko akaba atabasha kuyishyura kubera impamvu z'ubushobozi bukeya. Icya kabiri kigaragaza ko umuntu yahombye ni igihe afite imyenda igejeje igihe iruta kure ubushobozi cyangwa se umutungo yaba umuntu ku giti cye cyangwa se isosiyete ifite. Mu gusubiza rero n'ikibazo cya kabiri nacyo mbajije uti se amategeko agamije kurengera abantu bari mu gihombo areba abantu ku giti cyabo gusa cyangwa areba sosiyete z'ubucuruzi gusa? Itegeko rigenga ibijyanye n'izahura ry'ubucuruzi no kurengera cyangwa se kugena uburyo imicungire y'igihombo ikorwa, ireba amasosiyete y'ubucuruzi ndetse ikareba n'abantu ku giti cyabo. Ni ukuvuga ngo sosiyete ifite ibibazo by'igihombo irengerwa n'itegeko. Hari ibyo itegeko riteganya kugira ngo bijyanye n'iyo sosiyete ndetse n'icyo yakora kugira ngo ibyo bibazo bikemuke, ndetse n'abantu ku giti cyabo nabo ubwabo bafite ibihombo cyangwa se batabasha kwishyura imyenda yabo, nabyo hari itegeko riteganya abo bantu ku giti cyabo nabo bashobora gukora ku bijyanye no kugira ngo haboneke igisubizo cy'ibyo bihombo byabo. Turabashimiye kuri ubwo busobanuro ndetse bunatwinjiza neza mu kiganiro. Ese Maître Yves, iyo murebye mubona ari ngombwa ko amategeko y'ubwayo mu gihugu yinjira muri ibyo bintu ngo agire uburyo abigena ibijyanye n'igihombo, yaba icyo cy'abantu ndetse n'amasosiyete y'ubucuruzi? Ese leta y'ubwayo nayo ni ngombwa ko yabigiramo uruhare? Kubera icyo ari ngombwa? Ni ikibazo cyiza. Baza uti kuki leta ari ngombwa kubyinjiramo cyangwa se kuki amategeko ajya kwivanga muri ibi bintu by'igihombo? Igihombo mu by'ukuri ni kimwe mu bintu bibaho cyane cyane ku bantu barimo gukora ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'amasosiyete ku giti cyabo. Kandi iyo habayeho igihombo aba ari ikibazo. Aba ari ikibazo kuri nyiri kugira igihombo, ariko kandi aba ari n'ikibazo no kuba bereyemo imyenda, yaba bamugurije ndetse n'abagomba kwishyura ibyo bamukoreye. Aho hashobora kubamo amabanki, hashobora kubamo abakozi akoresha, hashobora kubamo abafite ibyo bamugemuriye. Ni ikibazo noneho kirenze wa muntu kigiye no ku bandi bamuhaye amafaranga
kandi bateganya yuko bazayishyurwa. Iyo rero habayeho igihombo ni ikibazo kiba kireba abo bantu. Icya gatatu ariko ni n'ikibazo kireba n'igihugu abo bantu bose barimo, kuko iyo umuntu arimo aragana mu gihombo aba arimo arajya kuho ashobora kubera umutwaro igihugu. Iyo ari sosiyete yatangiye kugira igihombo ibirimo iragana ku rupfu rwa sosiyete, kandi urupfu rwayo nabyo ni ikibazo gikomeye, kuko leta ibitakaje umucuruzi, kuko sosiyete nayo ifite ubuzima gatozi, ariko kandi ibitakaje umusoreshwa wishyuraga imisoro, ndetse kuba imyenda hatagira uburyo ikurikiranwaho byarushaho guteza n'ikindi kibazo ku bijyanye n'ireme ry'imikorere y'ubucuruzi mu gihugu, cyangwa se ibyo twita business stability. Leta yifuza ko abantu bakwinjira mu bikorwa by'ubucuruzi kandi biboroheye, ndetse cyane cyane mu gihugu cy'u Rwanda cyacu ubona ko ibijyanye no gukora ubucuruzi byorohejwe cyane, ku buryo byoroha kugira ngo umuntu abe yatangira ubucuruzi, abe yafungura sosiyete, ndetse abe yabona n'ibyangombwa byose akeneye kugira ngo akore ubucuruzi. Bigarukiye aho rero ntushyireho uburyo bwo kugira ngo noneho na wa muntu winjiye mu bucuruzi mu gihe yaba agize igihombo, leta ishyireho uburyo bwo kugira ngo wa muntu abe yarengerwa kugira ngo aramirwe ataranogoka. Ikijyanye no gufungura ibikorwa by'ubucuruzi cyaba ari cyo gihari, ariko sustainability cyangwa se business stability, ireme ryo kugira ngo bya bintu koko bikore bitanga umusaruro ryaba ari ntaryo. Icyo gihe rero iyo bidahari cyangwa se uburyo buhari bwo kurengera abantu bafite ibihombo budahagije, bituma umubare mwinshi w'abinjira mu bikorwa by'ubucuruzi abenshi batabimaramo igihe kinini, ahubwo ugasanga bapfiriye mu nzira cyangwa se mu ntangiriro. Icyo rero kiba ari ikibazo, kuko haba habayeho gutakaza imbaraga, gutakaza ubushobozi, kandi ubushakashatsi hirya no hino bugaragaza ko abantu benshi bahuye n'ibibazo by'igihombo ntibabashe kubyikuramo. Ijanisha rinini ry'abo bantu ntibongera gusubira mu bucuruzi. Biba bivuze ngo bigira n'ingaruka ku igenamitekerereze ryabo ku bijyanye n'uko bumva ubucuruzi. Niyo mpamvu rero ari ngombwa ko leta ishyiraho uburyo, igashyiraho n'amategeko yo kugira ngo umuntu wari uri mu bikorwa by'ubucuruzi cyane cyane, cyangwa se n'umuntu ku giti cye wagwa mu kibazo cyo kugira igihombo, ni ukuvuga kugira imyenda myinshi atabasha kwishyura, ndetse na sosiyete nazo zagira imyenda myinshi zitabasha kwishyura, cyangwa se zikagira imyenda iruta imitungo yazo, leta ibe yarashyizeho uburyo bwo kurengera wa muntu kugira ngo atanogoka, ariko kandi no kurengera ababereyemo imyenda kugira ngo badahombywa no kubura ubwishyu kwa wa muntu, ndetse no kurengera n'abandi bose bafitanye imikoranire nabo. Ubwo turavuga abakozi, turavuga leta yakira umusoro, turavuga abagemurira uwo mucuruzi cyangwa icyo kigo cy'ubucuruzi ibintu bitandukanye, turavuga abafitanye nawe amasezerano mu buryo bwose, aho bakoreraga, aho bakodeshaga, abo bose bari bafite inyungu mu kubaho kwa cya gikorwa cy'ubucuruzi. Niyo mpamvu ari ngombwa rero cyane ko leta ishyiraho ubwo buryo bwo kugira ngo burengere abo bantu bose bafite inyungu mu bikorwa by'ubucuruzi bitandukanye birimo bikorwa n'umuntu. Turagushimiye cyane. Nibyo koko umuntu akurikiranye uko mubisobanuye, birumvikana ko ibyo ari byo byose hari uburyo burengera. Ku bwanjye mbisesenguye, wenda ni impande ebyiri, hari uwo muntu wahombye, hari ndetse n'abari basanzwe bamugana. Ese noneho uwo muntu wahombye, ndagira ngo bize kugendana, uwo muntu wahombye we abitangira ate kugira ngo agana izo nzira itegeko riteganya zo kurengerwa? Ndetse icyo ngicyo wenda nugisoza, cyangwa se niba biragendana biraterwa nuko mubigena, ese noneho
ba bantu baganaga uwo wahombye bo barengerwa gute muri iyo procedure iyo bitangiye? Nagira ngo ntangire mvuge ko mu Rwanda dufite itegeko ryerekeye igihombo cy'umuntu ku giti cye ndetse n'iryerekeye igihombo cy'isosiyete. Dufite kandi n'inzego zitandukanye zishinzwe gushyira mu bikorwa ibyo ngibyo. Havugamo nk'urwego rw'umwanditsi mukuru rubarizwa muri RDB, ikigo cy'iterambere. Tukagiramo rero kandi n'abantu batandukanye bitwa abashinzwe cyangwa se abakora umwuga w'izahura ry'ubucuruzi no gucunga igihombo ndetse no kwegeranya imyenda, bita insolvency practitioners cyangwa se liquidators, n'iyegeranya n'igabagabanya ry'imitungo. Abo bose rero nabashyizweho kugira ngo mu Rwanda koko tubashe kugira ubwo buryo. Biracyari bishya niko nabyita kuko ntago bimaze igihe kinini cyane. Itegeko rya 2018 ndetse n'iryo ryasimburaga ntiryari rya kera, ku buryo twavuga ko buri munsi haracyari byinshi byo kubaka, ariko ibyo ngibyo byibanze birahari bijyanye n'itegeko, bijyanye n'abashinzwe kubireberera. Iryo tegeko rero riteganya uburyo butandukanye umuntu ashobora kwifashisha cyangwa se sosiyete y'ubucuruzi ishobora kwifashisha ku bijyanye n'uburyo bwo kuyirengera ndetse no kurengera abakorana nayo mu gihe iyo sosiyete yaba yagize igihombo. Navuga ko biri mu buryo bubiri mu itegeko ryacu. Igice cya mbere kirebana n'ibijyanye n'amasosiyete y'ubucuruzi, akaba afite inzira zitandukanye yifashisha ndetse n'uburyo itegeko ryashyizeho ashobora kwifashisha mu gihe abona ko agiye mu gihombo, kugira ngo yirinde ingaruka cyangwa se ingaruka zigerageze kuba zagabanywa zikomoka kuri icyo gihombo, zaba ari kuri we ndetse no ku bandi bantu no kuri leta muri rusange. Hakaba rero n'inzira ya kabiri cyangwa uburyo bwa kabiri bwifashishwa noneho n'abantu ku giti cyabo, mu cyongereza bacyita bankruptcy, hanyuma kuri sosiyete z'ubucuruzi bakabyita insolvency. Kuri sosiyete z'ubucuruzi rero itegeko naryo ryateganyijemo nabwo izo nzira zose bitewe n'ikibazo gihari uko kimeze. Hashobora kuba hari ikibazo kijyanye no kuba sosiyete ifite imyenda myinshi igejeje igihe, iyo myenda ikaba idashobora kuyishyura, cyangwa se ifite imyenda myinshi irusha agaciro umutungo wayo, ariko ku buryo iramutse ihawe igihe runaka, igahabwa n'amahirwe runaka, ishobora kwigobotora icyo gihombo igakomeza ikabaho. Mu byo rero ishobora gukora hari ibyo itegeko ryateganyije, ubwo turi buze kugenda turebamo bitandukanye n'inzira zitandukanye ryagiye riteganywa. Harimo ibijyanye no gutangiza ikurikirana ry'igihombo, iyo ni inzira tuzareba iri ukwayo, inzira yitwa itangiza ry'ikurikirana ry'igihombo. Harimo ibijyanye no kuzahura, gusaba izahura cyangwa se bita business organization. Harimo bijyanye na business rescue, ndetse harimo n'ibijyanye no gusaba ikirego gisaba yegeranya n'igabagabanya ry'umutungo, byo twita liquidation. Ibyo byose rero bifite inzira itegeko ryateganyije byifashishwa. Message ibikubiyemo byose cyangwa ubutumwa bukubiyemo byose no kuvuga ngo iyo ugeze ibibazo by'igihombo, iyo ugeze mu gihombo, ntutekereze ko nta buryo buhari itegeko riguha ushobora kwifashisha kugira ngo urengerwe, unarengere n'abo ubereyemo imyenda kugira ngo badahomba. Ubwo buryo rero bwose nibwo bukubiye muri iri tegeko. Ntekereza ko tuzaganiraho mu buryo burambuye, noneho tukarebera hamwe ingingo ku yindi n'inzira ku yindi. Maître Yves, muri ibi bihe isi yose irimo ndetse n'u Rwanda nk'igihugu kiri ku isi by'ibihe bibi bya COVID-19, aricyo cyorezo cyugarije isi, ese mubona hari ingaruka byagize ku bucuruzi? Ese niba zihari ubona hari icyo iri tegeko turi kuvugaho ryagira icyo rifasha ku bantu bagize ibihombo? Urakoze cyane. Iki cyorezo cya COVID-19
cyagize ingaruka nyinshi ndetse kiracyanakomeje. Abasesenguzi bagaragaza ko mu gihe kizaba kinarangiye ndetse no muri iki gihe byagize ingaruka nyinshi cyane ku bijyanye n'ubukungu, mu buryo ubukungu buhagaze ari ku isi hose, birumvikana no mu Rwanda, ndetse na nyuma yaho hazabaho ihungabana ry'ubukungu rikomeye cyane kandi ku isi hose. Ibyo ni ibintu abantu biteze, ari ku isoko mpuzamahanga ndetse no ku isoko ry'imbere mu gihugu. Ibigo byinshi by'ubucuruzi byagize kandi byakomeje kugira igihombo. Hariho ingamba zitandukanye zagiye zifatwa n'inzego zitandukanye bireba, ari leta, ari abashinzwe kugenzura imirimo y'inyungu rusange, hari ibigega byagiye bishyirwaho byo guteza abantu imbere no kubaha inkunga. Ibyo byose birakwereka yuko habaho ikibazo kirimo kiganisha mu gihombo. Mu by'ukuri rero mu gihe nk'iki, itegeko nk'iri ngiri n'inzego zishinzwe ibijyanye n'ikurikirana ry'igihombo ndetse n'izahura ry'ibikorwa by'ubucuruzi, ahubwo noneho riba rikenewe cyane. Rimwe rero bimwe mu byago tugira ni kutamenya ko ibi bintu biriho. Sosiyete igahomba, ikageraho nta kintu isigaranye, ikageraho ihombya abayigurije bayirimo imyenda, banki, imisoro, abakozi bayo, neza bakageraho bahomba nta kintu basigaranye, ndetse ahubwo bakabura, sosiyete igasigara iri baringa, kandi hari uburyo itegeko ryabashyiriyeho bashobora kubonamo ubuhumekero ndetse no gufashwa kugira ngo sosiyete zahuke. Ndetse n'umuntu ku giti cye akagerwaho aterezwa cyamunara imitungo ye kubera imyenda, kandi hari uburyo yakwifashisha itegeko ryamushyiriyeho kugira ngo abashe kuzahuka ntaterezwe cyamunara. Muri iki gihe rero n'abantu bakwiriye no kurushaho gusobanukirwa iri tegeko tugiye gusobanura mu biganiro bizaza, ngo barebe amahirwe arimo bashobora gukoresha ndetse n'uburyo bikora, yaba ari abacuruzi, yaba ari n'abanyamategeko bafasha abacuruzi babagira inama, yaba abakora mu bijyanye n'imari, kuko ni ngombwa ko umuntu adategereza ko sosiyete izarambarara hasi igapfa. Ibyo twita gupfa ni liquidation, ni winding up cyangwa se guseswa. Ahubwo twibaze ngo none se ko mbona ntangiye kugira igihombo, ko mbona imyenda imaze kumbana myinshi kurusha ubushobozi mfite, nakora iki? Icyo wakora rero n'iki tegeko ryateganyije. Nanatekereza ko nyuma y'ibi bihe bya covid, leta nirushaho kunoza ikorwa ry'ibyo bintu no gushyiraho izindi nzego zikenewe, bizafasha cyane kugira ngo abacuruzi batazahombera cyangwa ngo baburire muri iri hungabana ry'ubukungu, ahubwo bazazahuke. Ikindi ntavuze ni uko ubushakashatsi bwagiye bukorwa bugaragaza ko ababashije kurokoka igihombo, ni ukuvuga abantu bagiye mu gihombo ariko sosiyete zabo ntiziseswe, sosiyete zagiye mu gihombo ntiziseswe, ahubwo zikaza kurokoka binyuze muri izi nzira zo kuzahura ubucuruzi, zagaragaje ko zigaruka ku isoko zifite imbaraga nyinshi ndetse na structure zikomeye, n'ububasha bwo gucuruza no gutera imbere cyane kurusha izitarigeze zica muri izi nzira zo kuzahuka. Ni ukuvuga ngo izi nzira abazihombeyemo bavamo ubwoba bwo kuvuga ngo sinasubira mu bucuruzi, ariko nanone abazizahukiyemo bavamo bafite imbaraga nyinshi. Niyo mpamvu rero ibikorwa byinshi n'inzego zigomba gushyiraho uburyo rukunoza amategeko, ari ukunoza ibijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ry'izi nzira kugira ngo bitange amahirwe menshi yo kuzahuka kurusha uko sosiyete zaseswa. Birumvikana ko rwose nimba yaciye no muri ibyo bihe, twibaza ko ubwo ngubwo wenda iba yanabonye uburyo bukwiye noneho yashyiraho buhamye bwo kugira ngo izahuke koko ikore ihamye. Iba yize byinshi, mbese niko wabyita. Nayo mpamvu rero bakunzi ba Life Cob
twifuza yuko mukomeza gukurikirana uru ruhererekane rw'ibiganiro tugiye gukora kuri iri tegeko kugira ngo noneho twinjiremo neza turebe ese rigabanyijemo ibihe bice, ese noneho uwahombye abigenza gute, agana hehe, tubijyemo neza tubicengere kugira ngo yaba amasosiyete cyangwa se muri rusange ibikorwa by'ubucuruzi by'abantu bye guhungabana, ndetse cyane cyane turi no muri bihe bya COVID-19 be kugira ubwoba cyangwa se bumve ngo byacitse ko ibikorwa byabo bigiye guhagarara. Ni muri urwo rwego rero tubararikiye ku ikiganiro kizakurikiraho ndetse kizakurikizwa n'ibindi bizakurikira kugira ngo duheture rino tegeko. Ubutaha tukaba tuzavuga ku kiganiro kijyanye n'itangira ry'ikurikirana ry'igihombo nk'imwe mu nzira zo kuzahura cyangwa se gukurikirana igihombo cy'ubucuruzi. Yego, turabashimiye rero bakunzi ba Life Cob, tunashimira umutumirwa wacu Maître Yves Turatsinze. Turakoze cyane. Naho ubutaha.